bisa n'aho arimba rero ahantu rira wasore ati wasalemu ara rasurira wa ara arihi wa sohbehi wa salamu umuvandimwe arabaza agira ati ese n'aho ayo magambo wabwira umuryango wa nyakwigendera uherutse kwitaba imana aho yitabye imana ari gushya mu modoka ubwo yari mu rugendo atwaye imodoka iragurumana kugeza ubwo yahiriyemo wese ararangira nicyo wabwira umuryango asize mu rwego rw'ihumure mu rwego rwo kubihanganisha nk'umuntu ukurikirwa n'imbaga nyamwinshi wari ra hermena icyo nabwira uyu muryango mbere ya byose kwanza asaburo arinda sodamatili ubura ayo ni amagambo intwayimana muhammadin salamu alayhi wa salamu yabwiye umukecuru wari uri kuririra umugabo we ku irimbi bari bamaze gushyingura uwo mugabo ntwayimana nsorara nkareyeho salamu isanga uwo mukecuru cyangwa se uwo mugore ari kumva ay'umugabo we ari kurira cyane asakuza n'agahinda kenshi cyane intwayimana nsorara nkareyeho salamu iramubuza imubuza kuzamurijwe cyane kubera yuko abamenyi bavuga yuko minani niyaha ijwi cyane kugeza ubwo n'uri ku muhanda kumva kubera gupfusha umuntu wawe byinjira mu mpamvu zishobora gutuma umuntu ahubwo ahura n'ibihano by'imana kuririra umuntu wawe biremewe ikibuzwa nicyo bita ijwi cyane ku buryo n'uri ku muhanda kumva ibi ngibi byinjira mu byo bita niyaha intwayimana asorara aho ari wasarira muri haditi iratubwira iti ana eha iva na mitatu kaburemauti ha wawundi umugore ukora kino kintu akaba yaririra umugabo we cyangwa se akaririra undi uwo ari we wese we wapfuye akunda kugeza ubwo aboroga mu yandi magambo kuboroga ni ijambo ry'ikinyarwanda rishobora gushaka kuvuga wenda kuba wavuga mu jwi ryo hejuru rikabije ku buryo n'abari ku muhanda bakumva bakamenya ibyabaye intwa yimanditiye yapfuye adakoze tauba ku munsi w'imero ukazambikwa umwambaro ukozwe mu byuma hanyuma agiye ashya yambaye uwo mwambaro

intumwa y'imana kugezwa yamuretse yirigendera abari bari aho baramubwira bati waruzi kuwo wari uri kubwira ari intumwa y'imana arabugira ati ntabyo narinzi agenda ameze nk'ugiye gusaba imbabazi intumwa y'imana iramubwira iti inama sabru inda alsadmati alula al wagombaga guhita wihangana

ntari muri twe wa wundi mpambara barikududa uzagerwaho n'ikigeragezo akikubita inshyi kubera agahinda kenshi washakaririje uyuba agacagagura imyenda agacagagura imyenda yambaye kubera agahinda wadaha bidaha wa rya akaba yavuga n'imvugo zijyanye n'imvugo za kijiji imvugo zakoreshwaga n'abantu bataramenye b'isilamu no muri zo harimo nko kuba umuntu ashobora kuvuma icyatumye umuntu we apfa urugero nko kuba umuntu yaba afite umugabo yakwitaba imana akavuga amagambo arimo nko kuvuga uti wa muriro we wabaye intandaro yuko mbura umugabo nkunda ndakuvumye wa muriro we ngize gutya amagambo nk'ayo ntabwemewe amagambo nk'ayo ni amagambo arimo ibyaha kuko umuriro ni ikiremwa mu biremwa bya Allah allasobhana wa taala nta nta hantu aho ariho hose waka uretse ko waka ku itegeko ry'imana iyo uwuvumye uba umeze nk'ushatse kuvuma uwawutegetse ko waka kandi umuvumo nta wundi utanga uretse allasobhana wa taala ndetse kandi ra ntabwo umuntu yemerewe kuyishyira ku kintu atemerewe kuyishyiraho eee lani ishobora kuba yatangwa cyangwa se umuvumo ushobora kuba wavugwa mu buryo bw'aho imana tuziruriye kuwukoresha n'intumwa yayo ariko kuvuma nk'ikiremwa bitemewe ko wanakigiraho ubushobozi umuriro ni ikintu gishobora kuza kitari hasi y'ubushobozi bwawe kukivuma ushobora kugwa mu ikosa ni nabyo rero dukomeza abavandimwe ati ni ukuzajya twitonda wenda uburakari n'agahinda tukagerageza kubura igenzura utazajya butubwisha mu byaha cyane ko umuyisilamu igihe cyose ageze mu gahinda n'ibibazo yari akwiye gukurikira umurongo w'intumwa y'imana asa n'amahoro ariyo salamu yadusigiye kuko nta kintu na kimwe uretse ko mutumaya kitweretse hari n'abashobora kubikora disi kubera kutamenya ni nayo mpamvu tuba dufashe umwanya tugasobanura kugira ngo nibabyanabaye ku uwo ari we wese byabaho wenda ntibizongere ukundi inshaga iyo umuyisilamu agezweho rero n'ikigeragezo iki akora ari nacyo ngira ngo nsobanurire abavandimwe babuze umuntu wabo mbere ya byose kwanza iyi ni mesaje yanjye ngiye koherereza umugore wa nyakwigendera umugore wa nyakwigendera aho uri hose ndagira ngo ngo kuri izi haditi z'intwayimana nsalaamu 'abahari wa salamu ni haditi zirimo ihumure ku mugabo wawe ni haditi zirimo amagambo meza akwihanganisha akwereka ibihembo Allah allasobhanu wota kubikiye igihe cyose uzaba mu bihangano إن هو إيمان صلى الله عليه وسلم من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه كملي حديث يا تيرين أبو أنتم صلى الله عليه وسلم رتوقيتي إن الله عز وجل قال الله سبحانه وتعالى نوقي وفجي يا مقام الله يرفع إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه فصبر الله سبحانه وتعالى رفقتي إجيتشو سنزاجر جزو مقرق وانجي nkamugerageza mu kumwaka kimwe muri habibateyihe habibateyihe abamenyi bararisobanuye baravuga bati yuridu ayineyihe icyo allah yashakaga kuvuga muri iyi hadisi ni amaso abiri urabona ko umuntu arebesha amaso abiri arangira ati iza butaleyi tuwa bdb igihe cyose nzagerageza umugaragu wanjye nkamwaka ijisho rimwe tuvuge ngo urugero ijisho rikagira ikibazo rigapfa burundu ntiryongere kureba ugasigarana rimwe wa taala aragera ati faswa bara hanyuma akihangana ubonatse ijisho rimwe asigaranye rimwe wavutuhu minhuma arjana nzamuha ingurane yo kubura rya jisho rimwe akihangana nzamuha ingurane ya arjana aho ni ku jisho ese bimeze bitewe no kubura umugabo ukunda umugabo umwanyuranye mwanyuranye mubyiza ni umubibi umugabo Allah akamwisubiza kumwihanganira cyangwa se kwihanganira kino kigeragezo byo ni aljana irimo ahubwo ibindi byinshi cyane birenze kuba wabura ijisho niba kubura ijisho ukihangana Allah tubwira ngo uzabura ijisho ririmo amaso abiri nzamuhe ingurane ya aljana noneho kwihanganira kugira ikigeragezo cyo kubura umugabo wawe ukunda ukarangwa no kwihangana ukarangwa no kugenzura amagambo uvuga ukarangwa no kugenzura imyitwarire yawe ukakira igeno rya aljana ukanyurwa naryo urah إن الله سبحانه وتعالى كو بيتشي إيكلا هام بيتشاني كولين محمد صلى الله عليه وسلم. إيكابالي حديثي نايو كل عطاء بن أبي رباح رحمه الله. قال وقال لي ابن عباس رضي الله عنهما. عبد الله بن عباس الله يشم ألا أريك امرأةً من أهل الجنة. ati Ibn Abbas yarambiye ati ese yewe ata mwereke umwe mu bagore bo mwijuru mwereke umwe mubagore bagore bo mwijuru fa qultu bala ndamubwira nti munyere ko qala arangije aravuga ati hadhihi almar'atu as-sawda mu byukuri uyu mugore ubona wirabura yari umugore wirabura kugiye kinwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam muyani magambo mugore rega mvuye ngo wavuye muri Afrika yari umugore wirabura

namba namba rubusa mu bantu bose bari ko fad'u llah bi fad'u llah li yewenwe imanana nsabira allah subhanahu wa ta'ala amhuri ra iki kigeragezo mfite cyo kugwa igicure cyangwa se igicuri qala inwe imanana sallallahu alayhi wa sallam irangira vubwira wumgir, iramubwira iti inshi ti swabarti walaki ljana yewemugore nubishaka ukarangwa no kwihanganira ubu burwayo ufite niki kigeragezo igihembo cyawe nta kindi na aljana kubana n'iki kigegarageza ukihanganira allah subhanau wataala azakwitura aljana wa nuna nunabishaka daawtu llaha laki ndagusabira kuri allah subhanahu wataala ta'ala nta cyo bintwaye daawtu an yuafiyaki ndasaba allah subhanahu wata'ala kuvure guhera none antuzongere kugwa uhagaze mu bantu wa mugore ijambo yasubije intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaramubwiye ati asbir yewe ntumwa y'Imana ndi tayari kwihangalira kintu kigeragezo ndi tayari kubana n'iki kigeragezo n'ubu burwaye ariko nkazabona rejana yaravuze ngo asbir ndi hangana ya rasulallah faqalat ndi hangana arangije ariko abwira mutuma aramubwira ati inni atakashaf ya rasulallah yewe ntumwa y'Imana gusa kigeragezo mfite iyo nguye

ntume yaramubwiye ati nubishaka ndagusabira ukire rwose njye ntacyo binwaye nunabishaka kubana niki kigeragezo ukakihanganira umenye ko ingororano ni ari jana mugore yanze kubwira ati nsabira nkire yaramubwiye ati asubire ndetse ntayari kwihangana niba noneho ingororano ari ijuru ngenda itari kwihangana aba ntabeza batubanjirije muri bo ukuntu bashakaga yuko mu bigeragezo byose bashaka ari nawe mudamu wabuze umugabo ndaguha inama iryoshye cyane ihumure ry'uko igihe cyose uzihanganira kino kigeragezwa ukagenzura amagambo uvuga ukagenzura imyitwarire yawe ukanyurwa n'iby'imana ikugeneye ukamenya ko waguze umwana w'ubutabara afite hikma afite ubugenge mu byo akora ntahubuka ibyo akora byose biba biri ku mpango we warahi ndaguha inkuru nziza ko niwihanganira iki cyaka ugezeho uzabona rjana wari rarike ntumasore allaha uri busane amabwiriza uyu mugore ati ngusabira ukire cyangwa uritari kwihanganira kino kintu uzabona rigena ati ndita yari kukihanganira ati ariko ya yarasura nsabira ningwa se nkambara ubusa mutuma aramusabira guhera uwo munsi yazajya agwa ntagire gute ntiyambare ubusa izo ni zimwe muri hadifu zigaragaza kwihanganira ibigeragezo igihe cyose biziye bizihiye umugaragu igihe cyose biziye biziye umugaragu ولذلك تشندنا بقرا مدام ونكيجندرا نوكو الله سبحانه وتعالى جرى جزوى ان الله تعالى اذا احب قوما ابتلاهم الله سبحانه وتعالى يقو كونزا راكو جرى فمن رضي وي هانغاني بجرى فله الرضا إيمان رمي هانغاني ومن سخط نيرا كري جنور جيمانا ان هو ايماني راتو فعليه السخط ناوي الله سبحانه وتعالى ركرا راكريرا amana mubimu uranga no kwemera igeno ibyiza byose hairihi washarrih ibiza Allah subhanahu wa ta'ala nta kimwe gishobora kukugeraho allah wa ta rangwa no kwihanganira ibigeragezo umenye ko munyezimu yagerageje umwiza wowe umwiza uri kuvuga kukurushawowizauushaiugaiu muhamad wsaam intumwa y'imana sal llah lhi wasalam yavutse ari imfubyi ntase afite se yapfuye mutume wa mutwise ba mutwite mutume amaze ma kuvuka yagiye kugira imyaka umunani nyina aramaze gupfa nawe yakuza ari imfubyi ku babyeyi yibombi mutume sallallahu alayhi wasallam yapfushije abana be bagera kuri batandatu bose ari muzima abana bintumwe y'Imana bose hamwe ni abahungu ni batatu abakobwa ni abahungu batatu nabahe ni Abdullah ni Al-Qasim ndetse na Ibrahim bose uko ari batatu bapfuye mutume bari bazima mutuma ari muzima abana be b'abahungu bose bapfuye mutuma bareba n'abakobwa bane yabyaye umukobwa umwe wenyine niwe wapfuye nyuma yintumwa y’imana abandi batatu nabo bapfuye mutume akiri muzima areba ari bo bahe zayinab umukurifuumu ndetse na rukayiya abo batatu bose mvuze bose bapfuye mutuma akiri muzima areba umwana umwe wenyine wapfuye nyuma yo gupfa kwa mutumisora la asa na mubana be yari fatima zahra fatima wenyine gusa niwe wabayeho kugeza ubwo yabonye ise apfa ari mutume sora uruhaho ari sara ariko abandi bana batandatu bose bose abana batandatu bapfuye mutume ari muzima areba iyi ni ntumwe y'imana sora uruhaho ariwe sara uyu ni umwiza mu biremwa urusha urushangewe nawe ubwiza imbere y'imana yabuze abana be batandatu bose areba asigara n'umwana we ari we fatima wapfuye nyuma ye nawe yabaye amezi atandatu nyuma y'imana aza kuza gupfa ndikukwereka ngo ibigeragezo uhura nabyo mutume yahuye n'ibindi birenze ibyonge nawe twahuye ntutume yabuze umugore we yakundaga ari we khadija ntabwo yabubuze akiri muzima umugore yaramaranye nawe imyaka igera kuri cumi n'itanu umugore yashatse afite imyaka makumyabiri n'itanu babana imyaka igera kuri cumi n'itanu yose inarenga ho gatoya babana iyo myaka yose nta wundi mugore arashaka nta wundi mugore arashaka mutume yarinze abona ubutumwa ku myaka mirongo ine akibana n'andi akibana na khadija aye imyaka irenga cumi na nta undi mugore azi yamukunza urukundo atigiza ko undi wari we wese we akbar yaje kumubura ya khadija yapfuye mutuma reba nawe uwamubyariye abana batandatu nawe yapfuye kiriho yapfuyemtua ibi ni Islam muri hadith batubwira ngo wan abi abdurrahman abdullah mas bni mas'ud rai anhu nu qala كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم على وجهه يقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون متفق عليه حديث يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يا تشيرين أبو مسلم عبد الله بن مسعود aratubwira ngo kaani anzuru ila rasuli sallallahu alayhi wasallam lii ati ni nkaho ndi kubona mtume muhamadin sallallahu alayhi wasallam yahki nabiya min al-anbiya ni nkaho ndi kumubona ari kuduterera ari kutubwira inkuru yumwe mu bahanuzi b'imana uwo muhanuzi byamugendekeye gute wabayeho mbereyamtume uwo muhanuzi arabah qawmu abantu be baramukubise baramuhondagura baramukubita faadmauhu kugeza ubwo bamuvishije amaraso wese wahuye amusahu dana ane uwagihe uyu muhanuzi akazajya hanagura amaraso mu buranga bwe wahuye akure ariko kuvuga uyu muhanuzi agira ati allahumagfirire komi ay allah ndagusaba yuko wagirira imbabazi bano bantu banjye fa in na humilaya kubera ko ibyo bari gukora ntabyo bazi ubu yari nabi umuhanuzi mu bahanuzi b'imana abo bari ku rwego ruruta ngewe buruta nawe ariko rebe ibigeragezo bahuye na uyu yarakubiswe ava amaraso umubiri wose kugeza ubwo yatangiye guhanagura amaraso mu buranga ari kumanuka mu buranga bwe abasabiride uwo abantu be avuga ati ''allahu magufi riri ''ayi allah'' babarira abantu bange fayin na humilaya hano muntu ibi bari gukora ntabyo bazi iyi ni sobur yaranze abantu z'ibimana n'intumwa zayo basubirika amasobara uru razi ni minarurosori araragira ati''ihangane'' nkuko babandi ulul azmi. Ulul azmi. Baba baba ba uulazmi zm bbandi bari bafite guhambaye uhambaye cyane ndi bari bakomeye ku ntego yabazanye muri isi aribo musa ibrahim isa izo zari intumwa zinjira mubo bita ululazm ndetse na nuh wigishije imyaka magana cenda mirongo itanu ants ishreebantu cumi wasbir ihangane nanye ndabwira uyu mudamu ati isbiri rangwa no kwihangana uyu mudamu umenye ko umugabo wawe yapfuye apfiriye mu muriro umuntu pfiriye mu muriro mu Islam akiri hano kwisi apfa ari umushahidi nkuko biri muri hadithi y'umwe imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam uh, hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa ni hadithi inwa imana sallallahu alayhi wa sallam ila tubwiriti abantu bagera kuri barindwi n'abantu bapfa ari abashahidi havuyemo upfira muri jihad hari abandi barindwi bapfa aha ku isi aho batandukanye muri jihadi nukubo baranozwa iyo bishoboka cyane ko umuntu upfiriye mu muriro hari igihe bigora ko yakozwa intumwa y'imana sal alayhi aleihi wasalam muri abo barindwi yaravuze almatun umuntu wapfuye alai yamutu btaun wapfuye azize taun aun

undi mutuma yavuze yaravuze wa sawahibu utayatiri janibe uyu nguyu abamenyi basobanura ko ni wa wundi upfira mu mpanuka kubera abantu ku mubyiga nko mu modoka agapfa ariko uyu nguyu atandukanye n'upfu ari gushya we yavuzwe ku giti cye mutume avugamo salo aho ariwe salamu avugamo n'uwo bita sawahibu harika ari nawe we ujyanye n'iri somo wapfiriye mu mpanuka yo gushya umuntu upfuye ari gushya allah subhana wataala ku munsi wimper ko azamurokora umuriro niyo nkuru nsaka guhereza uyu mudamu wabuze umugabowe we kubushobozi bw'imana umugabo wawe wapfiriye mu muriro hano kwisi subhanahu wa ta'ala ta hadithi oneai a inna inna Allah a ahabba 'abdan ajjala lahu 'uqubatan fi dunya atiyo allah kunzu umugaragu amwihutishiriza ibihano hano kugeza ubwo

كانوا المرأة تموت بجمع. قال الخطابي معناه أن تموت وفي بطنها ولد. كانوا مجري أبف أتقيت ومجري أبف أتقي أتقيت ويناوي أبا مني وفجأة يكوين جرا وبشاهدي هكذا رواندي وابن يو سوان راكو أهانجا كروي أعلم. المهم يجون شاكامو دي سامو نكو ونريد ككو يو ومداموء وبزومو ukamubura ubona mu mpanuka imodoka ishya wahahe kekera imana ni byiza kekera imana ni byiza araragukunda hari impamvu munyazinmwo ashobora kumutwara ku mpamvu nyinshi zirenze twe bwiza dutekereza tekerereza ko na ntanarimu ushobora kuba wanyurwa nigeno rye uretse yuko munyazinmwo subhanahu wa taala azagushimisha birenze wibyo utekereza warirarika umusarama reka nsoze nkuganiriza kuri umusarama wagize hadita imeze nk'iyawe nubwo we umugabo we abusarama nabwo yapfiriye mu nkongi y'umuriro ariko yapfuye ari mu ntambara abusarama umusarama yaramukundaga cyane ku buryo umusarama yavuga ngo nta wundi mugabo nakunda nkuko nakunze abusarama umusarama yaje gupfusha umugabo we ari we abusarama radiyo ndahabantu akurikiriye inyuma y'imana asa na la muhari imugira inama yo kuvuga aya magambo ngiye kukugira nawe inama uyandika ahantu yaramubwiye ati uvuga uti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mu by'ukuri kwa allah niho twavuye ndetse ni naho tugomba gusubira hanyuma uvuga uti allahumma jurni fi musibati ay allah ndagusaba ko wampa ibihembo kubw'iki kigeragezo nahuye nacyo wakhluf li khayran minha ay allah ndagusaba ko wampanaingurane kuruta icyo ngewe nabuze kandi nziza kukiruta urumva iyiduwa iyiduwa iravuga iti ina lilahi wa ina ilayhi rajiun allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khayran, khayran minha mugagatatu ina lillahi wa ina ilihi rajiun allahumma ajurni fi musibati wahluf li khayran minha bivuze ati ayi allah ndagusaba kumpa ibyiza n'ibihembo byawe kubwo kungerageza mana ndetse ngusaba ko wampa ingurane nziza iruta icyo wantwaye iyi duwa salama radiyallahu anha yakomeje kwisubiramo kugeza ubwo وكب جارانجيه نكوه جارانجيه أمم سلمة نما يكورة أبو سلمة يكون لك فكونها وندي مجاويها ونها أبو سلمة جارانجي الله سبحانه وتعالى مهاي قوم بيرمجابرين هم إيمانا محمد صلى الله عليه وسلم الله أكبر ولذلك مباجرة كتاب أمهات المؤمنين بما موابا بابا بما بابي منامنا سلمة na hadithi twakuze badusomera cyane ivuga ngo ya hulam. iwe mwana samillah nujya kurye ujye uvuga bismilah wa kul biyaminik urish indyo wa kul mima yalika urya ibikwegereye iyi hadithi uwa yakiriye wa umusalama yabyaranye Abu Abu umu na abusalama yayakiriye ari uko ari gusangira n'intumwa y'imana mtume al lh wsalam yashatse uye mugore wapfakaye kuri abusalama ari we umusalama Mtumara aramushaka akazajya anasangira n'abana be yabyara nyina abo sarama ibi nabyo biri mu myitwarire myiza y'umugabo igihe ashatse umugore w'umupfakazi ufite abana wari ukwiye kumukundira abana ntutumeye yashatse umusarama akunda abana be akajya arya ari kumwe nabo kugeza ubwo uyu wakiriye haditandatu kandatu yandatu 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 yewe mwana wanje Allahu akbar sami samilla vuga bismillah nujya kurya wa kul bi yaminika urji bi kwegere wa kul mimma yalika wa kul bi yaminika urish ndyo wa kul mimma yalika urje ibikwegere iyo ni faida yidwa yidwa buri mugore wese yapfakaye gisomino dwa uvuga uti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khayra minha nam icho rero kandi kindi nasoza mbwira uyu mudamu wapfakaye ku we nuko ntabwo birangiye insha Allah Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala za guhuza numugabo waye muri aljanna nubishaka azana kubera umugabo waye nubishaka bishaka mwijuru kuberako lahum ma yashauna fiha abantu bo muri aljanna nta kintu na kimwe bazifuza ko Allah bahangwa kibime abadan imani za kiguhereza nugisaba habo birangiye muzahura muri arijana insha muzahura muri arijana insha ari nayo nkuru nziza nahereza abadamu bose bari muri sitiwasiyo bagiye babura abagabo babo kwihangana no kwakira ikigeragezo imana iguhaye no kwicara eda kubahiriza amategeko yayo eda y'umugore wapfushije umugabo yicara amezi ane n'iminsi icumi amezi ane n'iminsi icumi naho iyo agusize utwite iyo umaze kubyara eda yawe birangiye biba byemewe yuko wanarambagizwa biba byemewe yuko wanarambagizwa ariko bikaba byiza kurushaho iyo agusize utwite inda igihe cyayo cyo kugira ngo ubyare kiri munsi y'amezi ane aho ngaho ibyiza kurushaho ni ukubahiriza ya edaya ameza ane n'iminsi icumi keretse iyo inda yawe ibura buri gihe gito igihe kinini kurusha ameza ane urugero imbere muri atandatu

nsaba allah wa wata'ala yuko yazaguhuza n'umugabo wawe muri aljanna kandi mukomeze mwihangane nk'umuryango e, ndetse tuzakomeza kubaba bahafi uko tubishoboye wassalamu rahmatullahi wa barakatuh